Muraziranye sha, motari niwe wamuzi. Ari ubobo. Reka Wajye nkubwire. pa bindi. Kuko muraziranye, kuko muraziranye. Tuziranye hehe? Ese yambaye kasike yawe, nta n'ikintu muvuganye. Ari ubobo. Wajye pa bindi. Motari, reka imikino, reka imikino. Yego, muraziranye yewe. Ubwo rero nta kari bafite kasike rero, ubwo ntatwara. Uko byatangiye. Muhanda, ndabarahiye, nabwiye ngo ibyishimo byanyu bizamfata. Kamerama, ngwino tugende. Noneho nicaye ahangaha nk'iminota 10, hari umuhungu andi imbere, ntanamuvuga ndeba. Hari umuhungu andi imbere, yahereye karatega moto, amaze gutega moto eshatu. Noneho yibereye muri écouteurs. Murebe amakosa tujya dukora. Ari muri écouteurs, ariko ari guhagarika umumotari. Umumotari yamugezeho akamubaza: "Urajya he?" Yibereye muri telefone. Ngiye kugenda mwambure iriya écouteur, murebe ukuntu noneho ameza. Njyewe mfite amatsiko yo kumva ibintu birimo. Yahuze bya hatari, nanze kumureba buriya ngo atabona ko ari we ngiye kujyaho, kandi azi ko ngewe ndi umusazi. Noneho muraje murebe réaction agiye kugira. Tugende, twagiye. Rero hagiye kuza abantu hanyuma amabuye aho ngaho hasi ku buryo atakubona, cyangwa ku buryo atakubona. Yewe, bazi ko ndi umusazi, n'ubundi nasaze. Ngende nigira nk'iby'abasazi, noneho ndebe. Tugende Nyabugogo, Nyabugogo abana we. Nyabugogo ko nkunda amahoro. Batari hafi yo kwa banuzi. Urabona umusazi antwariye écouteurs, none urambye kuri kasike byawe. Meza écouteurs zanjye, meza écouteurs zanjye, nigendeye Nyabugogo. Abazi ko yeno kamwe amafaranga. Ese ndazisiga mani écouteurs zanjye? Mwana, wowe urashaka ibiceri, njye nsige écouteurs zanjye, mpa écouteurs zanjye. Cyangwa ni bene wanyu bamuguteye. Oya, sinzi iki rero. Nyuma mbivuga gasusura, kandi rwawe ari uwo wateye inda gasusura. Ndi umugabo kureba. Utazijyanye, mpa écouteurs zanjye mani, ngende rwose. Umuntu ninde wamuntumye moto? Cyangwa yamuteye inda sha. Niwe wamuntumye. Gasusura, ndi umugabo. Niwe wamuntu. Urambabari. Motari, niwe wakuntumye. Gasusura, ko umuntu icyubahiro. Amba. Yego mana yanjye, aha rubanza muraziranye sha. Motari, niwe wamuntumye mota. Reka nkubwire, uramutwara ariko umbaye écouteurs zanjye, kuko muraziranye, kuko muraziranye. Tuziranye hehe se? Ese yambaye kasike yawe, nta n'ikintu muvuganye. Matira, tugende. Reba, bari gushwana. Ndaje turenge kuri motari. Noneho reba abaturage bageze ngo nasa. Mpereza écouteurs zanjye, mpereza écouteurs, mpereza écouteurs zanjye. Birahindutse mota, bira mugenzi wawe, nawe bari mugenzi wawe, ni inshuti yawe, mpereza. Ahubwo we na kasike yanjye. Inde uyambaye numureba? Ntabwo ati gasusura, ndi umugabo. Uyambaye ntabwo umureba. Mota, reka imikino, reka imikino. Yego, muraziranye yewe we. Cyangwa nabibonye usigare wirwariza noneho ibyo gihe ntabwo Ubwo rero natwara, ko ari bafite kasike rero, ubwo ntabwo natwara. bindeba. Ngwino tugende. Bijyanye nabibonye, ndatega undi mumotari. Atanze inda za mugabo. Mugenda muraritse imboro, mutera inda ahantu hose mu bworo atari we yamuteye. Mota, nawe utangiye kurengera. N'umumotari atangiye guseka noneho guys. Gasusura ndi umugabo, nzi kureba ijisho nkanashishoza. Utangiye kurengera. Aha, reka yigeho ahubwo. Kamujyane ajya Reka yigeho. kukubyarira. Nigaramiye. Mbivuga. Gasusura naragasuzuguro. Bondaye man. Gasusura naragasuzuguro. Ukabuze murebe agiye kunkurikira, agiye kwirukanka paka. Kameramani nibamufata urutwe bararumena. Urashaka iki? Uracyashaka? Ngaho. Uracyashaka? Ugiye kugiye. Dore motari asigaye ari. Dore umugabo wawe asigaye arira hariya. Ahubwo aradukurikira, aratugonga. Moto. Ni wowe ntwara n'uyu nguyu ntwara. Dore nguwo. Yambaye kasike yawe nguwo. Uyu kandi muri kumwe. Ninde turi kumwe? Uyu. Ninde turi kumwe? Ndi jyenyine. Ahubwo muvugane aho umujyana. Apa. Urabima wa mugabo. Noneho n'umumotari nta n'amahane agira abandi. Rebye yahiriye ari gukurikirana uriya ngasi ari we wanzanye. Mugenda mwandaritse imboro. Aho turi mujyana. Nta bintu by'imikino noneho. Ubu urabona utagira ngo aratwite. Akira. Aya mani do. Pa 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 pa. Mani baduteze kamera. Baduteze kamera. Motari gusa nta n'amahane ugira pe, akira akora aha Yaka kabisa. motari nta Nta mahane ugira Oya, nta kabisa. diri. Bagutwarire kasike. Asigaye arebera ko None se kutari wankurikiye n'ingofero wari undemeye cyangwa n'ubundi mbijyane? Njyewe nawe mfite agahinda ko ugiye gusigara ku muhanda none. Nsigara nicaye hariya nyine ndi kugira nk'umuntu wihebye. Ati boss. Cya moto nta kirimo. Yawe nta mahane ugira pe. Motari hari ikirimo. Rata wowe ufashe umwanzuro ute kandi wari umugenzi Motari wigendera? yari yemeye amafaranga ndi kumuha. Hanyuma Abandi se bari nyine kuki bayanze. urwaniye ikasike? Ese nawe kugenda ntayo nambaye? Ahubwo nuko bari kuvuga ngo ni wowe wanzanye. Kuyambara ngo mbite nigendera. Urumva? Abandi basaga 200, uyu yari yemeye 1000. Akira pe mota, pole ku mwanya wawe dutakaje, wihangane. Kameramani ibintu mudukoreye. Wihangane. Mana y'isi n'ijuru, murantunguye. Mota, twigende. Iwanyu ni hano se? Iwacu turi aha ngaha usanzwe. Mbese njye ni ubwa mbere umbonye? Akira. Ntabwo ari ubwa mbere mubonye. Mbonye usanzwe unzi he? Ntabwo ari ubwa mbere mubonye. Usanzwe unzi he? Nsanzwe nkuzi ahantu henshi. Unzi he? Noneho wari wamvumbuye. Oya, ntabwo kuvumbura, ahubwo ngumenye nibwo mbashije kukwitegereza. Mbere nta nyine kubera gahari nanibereyeho. Kabisa pole sana pe. Ya motari nyine nuko. Mota ihangane rwose, gerayo amahoro niyo gahunda. Cya motari we. Umva umumotari hano ni amahane agira mana yanjye. Kamerama ko mikoro za kamera yawe batayimenye, nanjye ngo mikoro kamera yawe noneho ko batayimenye. Yayimenye. Iyi mihanda. Ushaka noneho bayimena. Ubundi hari umuntu ufatira ibintu nka kuriya akaba yakumena umutwe. Akaba yakumena umutwe rwose. Uretse hakurya y'umuhanda. Tugiye gutegura. Reka zirebe noneho mureke. Hari n'umumotari nuko yaje.